Imana ibikoze tugushimiye kuri Imana idusize ikara ry'umuriro idukoje ikara ry'umuriro reka tuyishimire tuyikomere amashyi menshi cyane reka rero tugendanye bwoko cyane
gira tubaho ku buzima bwawe, ubwira Imana nta byaro nta n'ibizaza. Dukomere Imana yacu amashyi menshi cyane. Haleluya, haleluya, haleluya. Reka dukore iyindi yawe, amasaha yaducitse, hanyuma dukomeze n'izindi gahunda. Nanone kandi nta rubanza gicirwaho. Iminsi yarangiye, reka twikomere amashyi twese. Hano hari abasore n'abagabo barimo tuzamura ibiganza. Reka twongere tuzamure ibiganza. Tugiye kwimana n'abasore bonyine mu kanya. Yego. Abasore bose bemerewe kwinjira. Bemerewe kwinjira. Nta rubanza gicirwa. Nta rubanza gicirwa.
Haleluya. Haleluya. Katuzamuri Imana icyubahiro tuheze icyubahiro. Imana yacu ikwiye. Amen. Uyu munsi mwiza Imana yaturemeye kugira ngo twishime tunezerwe. Amen. Ndashima Imana ko waje. Natangiye abantu tubatangira ndababwira ngo ndashima Imana ko mwaje kubera ko uyu munsi mufite umugisha mwinshi. Haleluya. Ndagira ngo uhindukire mugenzi wawe umubwire ngo uyu munsi uratahana igisubizo cyawe. Yes. Haleluya. Haleluya. Imana yacu ishimwe cyane. Turabakiriye mu nzu y'Imana mu izina rya Yesu. Kadukomere Imana amashyi.